Nakosheje. Bamwambwa mwe z'imirizo, n'undi munsi ntuzongera kumenyera wa mugingo. Agakingirizo k'iki? Uyu ni ndagukunda. Nimba washyutswe size wowe kuhunga. Nyine muri make nkubwije nyine n'ukuri, mu busore nkanjye w'amabengeza Musore. uteye neza. Yego. Ntabwo W'amagufwa. mfite gucya uwo tugufa. Uko umeze n'ubundi nayo niko imeze. N'utwanjye umukobwa afite mu mutwe zeru, ariko ndagukunda. Wowe wagezwa n'iki? Bene namuherekeje aha. Ndagukunda ni ukuri. Muri make nari nakuzaniye n'akantu. Ndagukunda, nari nakuzaniye nyine akamana do. Ngaho yize. Neza kutige umukobwa yambara arasendaga. Urasenge wa muginga wawe kureba nambaye rase. Mabuja, nakosheje. Bamwambwa mwe z'imirizo, n'undi munsi ntuzongera kumenyera wa mugingo. Kuko kareba nk'agahobobo kameze nk'imisega y'ingurube. Bafite ibinyashi nk'ibyambeba. Ni igikozi ndebera nambabaje. Wapisha ni urukozi rwaje guturumbuka hano se ahangaha rwahishobora. Tunigendere mwana, tugire mu gasima se. Nta ngo turaburije tuzashaka n'abandi. Hey, muraho. Uretse manze mfunga akazi kanjye. Hey. Mu kazi ki? So fala fala fala. Hey, sola sola. Hey, muraho. Sister wari he? Sister. Mm. Sister twari duturanye piriya. Oya, ndi kuvuga umukobwa w'iwanyu sha. Umukobwa. Eh, Urimo satanisha. Ubwo se ubundi bagiye kumutikura abahu. Ngo Faransa Faransa Faransa. Okay, nyine dore uyu nguyu ni umushinwa bamwita Chinchai, aturutse mu gihugu cya China. Hano hari umukobwa yakunze, twe turagira ngo nyine umuturebere. Umukobwa. Mm. Ubwo ako nta hamwe rero muba muri gusetsa n'umuntu ugasanga umushinwa yakundanye n'umunyarwanda. Oya, nibyo bazabyara abana basanga mu karage. Faransa Faransa. Okay. Aha, umva se. Tutavuze menshi. Turashize. Ari mu rugo rwose nyabuneka, dore muzaniye imfura y'umushinwa amwita Chinchai, wagenda ukatuzanira kiriya gikobwa cyanyu giteye nk'ingurube neza neza. Naho se ubundi abashinwa n'abakunda hariya hepfo hari ikiraro bubatse nijoro. Bacyubaka nijoro ikiraro. Kiriho n'amatara. Amatara se ugira ngo gusa. Dore Nagiye rero. mbona bagiye bashinga ibiti by'amatara, ibiti birakada. Dore uyu nguyu niwe wacyubatse. Niwe mukuru wabo. Uri kumva ko mugiye kuba umukwe mwiza. Umukwe mwiza. Sogokuru yararwaye kanseri y'uruhu, wenda hari igihe yanayimuvuzaga. Cyane ahubwo tuve mu magambo turi gutinda, ariko n'uwo mukobwa wasanga amubera wowe genda umutuzanire. None se Mm. uri umusemuzi we? Ninjye musemuzi wa Kanyaga Oji. Nihe se wize he? Ego ku mana yanjye. Nize mu Bubiligi muri South Africa kwa Karoli niho nize. Nuko mubera mu Bushinwa gute? Oye, turaturanye. Atuye munsi yo mu rugo mu gashyamba niho uyu nguyu atuye. François, François. Aha ari kuvuga ngo rero ukuri kugenda utinda niko ari kugenda yisubira, wasanga umukobwa wanyu bigeze nyuma akamubera. Turashize. Sizahabona ifite ejo hariya hepfo se ziriya guhita mushoramo kampani akazicukura. Hari n'akaririmbo k'igishinwa. Jange mfayatsi nina. François. Akabuno n'akanwa n'akazuru n'akananwa bya Umva se, we niyo ndirimbo uri kumva niwe wayiririmbye, ni indirimbo. Ndabemeye. Reka mbwire satani, reka mbwire. Komanyoko. Ubwo ngiye kubanza na mushiki wanjye. Hariya hepfo rero mfite cya zahabu, ubwo yahitamo akazi. Okay, nari uradusanga ari hirya ariko abari utubu tugiye. Vrema. Ah, sawa. Kosa wari ko mwazi. Nanjye narasize. Erega nta kibazo. François. François. Ariko buriya turamutuburiye cya cyana. Twe tugende uwo mukobwa muzane, tujye tumuha nyina, tumujyane bigiranye umuntu amaze kumuhaga None agahita none kuba wowe wambwiye aho yuko harimo n'ibintu byo kunyesebura, ahubwo tayari nyina nawe nkitwaye. Aha mayi njya ka kabiri hajya, ubwo nari nagashyize he? Ntabwo njye naje nkitwaje no kugira ngo ubyemere Oya, yuko ari oya, nanjye navuze ati akanjye navuze ati nta kuntu nawe wajyanye tudasangiye. Njye se wageze ngo nakabure, nanjye nakazanye. Ii, ariko ahubwo tugende tumutegereze arahira iki. Ah.